Ikindi kintu gihari ni social media fake lifestyle. Umuntu naza kuri social media ngo yambaye gutya cyangwa wabayeho gutyo, ibyo bintu ntabwo bigomba guhita biguhindura muri mind. Uvuga ati okay, nanjye ngomba kubaho nkuriye. Wenda iyo myenda yanayikodesheje ariko wowe uragenda uyigure, uvuga ati kanaka kuba kafite iriya myenda nanjye ngomba kugira nyine kuyambara. Ibyo bintu tugomba kugira nyine kubireka burundu, tukabaho ubuzima mbese muri make tukaba twebwe batwebwe. Kubera ko ngiye kukubwira kandi kantu yandika ku ruhande kuri ka gapapuro tugenda twandikaho ku buryo tuzasoza iyi money mindset part nyine ufite tips nyinshi zigufasha kubaka ya financial freedom. Tuvuga ku bijyanye n'ubuzima, health, tuvuga ku bijyanye na diet, imirire, kandi nanone tuvuga ku bijyanye n'amafaranga, of course living life skills, ubumenyi ngiro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Twagarutse hano kuri ya YouTube channel yanyu kuri Sarifax TV, aho tugiye gukomeza n'ubundi aho twari twagarukiye muri ya parite yacu twita money mindset. So mbanza rero kongera kubibutsa uwaba yaracikanywe gusubira kuri ya video ya mbere akabanza kureba aho twatangiriye. So banyuriremo gakeya rero kuba atari bahari cyangwa kubo turi kumwe. Twari twavuze kuri money mindset, tuvuga kuri saving, tuvuga kuri budgeting, tuvuga no kuri saving and investment. So twagarutse rero muri parite ya kabiri aho tugiye gukomeza turebera hamwe nk'urubyiruko n'ibiki byadufasha kugira ngo tubashe kugera kuri ya financial freedom twese duhora twibanda. So twagarutse rero tutangira tuvuga ku bijyanye na power of time and compound interest. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane kuko cyitwa mindset shifter. Ni hahandi noneho utangira guhindura imyumvire n'imyitwarire. Cyane cyane usanga nk'urubyiruko inshuro nyinshi iyo ubonye amafaranga uravuga ati okay, 100 ngiye kubibyinira birare bishira. Kandi ugasanga wari ufite ibindi bibazo cyangwa ufite izindi plani, ayo mafaranga yari yateganyirijwe. Ariko because you want to impress your friends cyangwa kugura ibintu bitari ngombwa, nanone ugasanga dufokasinga ku kintu kimwe, ushaka kwemeza abantu. Hano rero biragoye ko wakwemeza abantu, ahubwo icyo ugomba gutangira gutekereza ni ukuvuga ngo twari turi kuvuga kuri power of time, imbaraga z'igihe. When they say that the time is money, ahangaha niho noneho ugomba gutangira kumva ubundi kubera iki, why do they say ngo time is money, ibyo bintu bivahe, what is ubundi compound interest. So ndagira ngo rero kino kintu bashe kukibasobanura, mubashe kucyumva kandi mwumve ukuntu ari cyiza. Twese nidufashanya hamwe tukabasha gutangira kwita kuri ibi bintu, tuzagera kure kandi mu buryo tutazi. So nababwiye bwa mbere mu kiganiro cya mbere ngo it's not how much you earn, ahubwo it's how much you manage what you have, sibyo? Ahangaha rero tugiye kuvuga ngo let's say mfashe 100 ndabisavinze muri za investment fund. Hano mu Rwanda zirahari, hari RNIT iterambere fund. Icyo ni ikigega kizwi ushobora kugenda ugashyiramo amafaranga yawe, at the end of the year bakakungukira almost 12%. For now it's 11.5, 11.5. Ni amafaranga menshi cyane wakunguka, sibyo? Mu gihe rero washyizemo 100,000 kuba wakungukira 10,000 ni amafaranga menshi. Iyo utayakuyemo ngo ubu ufite 110,000, ahubwo noneho ukayareka akazajya agenda yunguka, umwaka utaha ninongera kunguka azunguka nk'ibihumbi 110, ntabwo azunguka nk'ibihumbi 100. Undi mwaka urumva uzaba bya 10,000 nabyo bizabyara iyindi nyungu. Rero iyo ngiyo niyo bita compound interest. Hanyuma rero noneho biba byiza iyo bikoze mu gihe kirekire, let's say 20 years, 30 years. Urabyumva nkaho bidashoboka ariko birashoboka, sibyo? Uyu munsi ufite imyaka 20 ariko ejo uzaba ufite imyaka 40. Iminsi irihuta my dear. So that is why nyine ugomba gufata iyo initiative, gutangira ubundi you have to start early, gutangira ni kare kugira ngo uzabashe kubona ibyiza nyine byo gutangira kare. So rero nicyo nabasha kukubwira aka kanya mu bijyanye na power of time. So ikintu cy'ingenzi rero hano ugomba gutahana ni ukuvuga ngo time is more powerful than amount. Amafaranga siyo y'ingenzi cyangwa siyo ya ngombwa, ahubwo igihe wowe wamaze ubikora nicyo cy'ingenzi, kandi ikindi ugahozaho. Kuko ntabwo washyiramo 100,000 uyu munsi cyangwa nurangiza umara imyaka 5 nta yandi nyine mafaranga wongeraho. Niyo mpamvu rero tugomba kumenya ko consistency is the key. Consistency bisobanura guhozaho buri munsi, guhozaho each and every day. So ikindi rero tugomba kumenya
inshuti zanjye, rubyiruko bagenzi banjye, ndabakunda cyane, niyo mpamvu nabazaniye iyi content kugira ngo tujye tubana muri kino kiganiro cya Money Mindset, kugira ngo hagire imyumvire imwe n'imwe tubasha gukura mu buzima bwacu, kugira ngo tugire aho tuva naho tugera. Hano twaje muri debt awareness. Hano ni ukuvuga ngo ni ibijyanye n'imyenda n'amadeni, nicyo bishatse gusobanura. Not all debt is good. Amadeni yose ntabwo aba ari meza. Hari umuntu ufata ideni, of course afite amafaranga agatanga ingwate, akajya muri banki bakamuhereza amafaranga akubaka cyangwa akora business. Ibyo ngibyo ni byiza, ariko icyo ugomba kumenya ni kimwe. Ntabwo ugomba gufata ideni ugiye kwishimisha. Abana benshi cyangwa urubyiruko rwinshi, kubita abana, muri bakuru murakuze, niyo mpamvu nyine munazi nuko muzi yuko no gufata ideni rimwe na rimwe ni ngombwa. Ariko ikintu ushatse kubawaningaho cyangwa kubabwira mukareka burundu, ntabwo ideni barifata for pressure. Ugire pressure, let's say tuvuge wenda abantu inshuti zanjye bazaza kunsura ku cyumweru, ugire pressure uvuga ati reka mpamagare kanaka angurize nk'ibihumbi 30 cyangwa 40, inshuti zanjye zizaza kunsura mbakire. Nyamara buriya ntabwo uba wigaragaje uwuriwe. Baze mu rugo bagusure, banamenye nuko ubayeho, ubakire nyine mu bushobozi bwawe ufite. Si ngombwa kwipressuringa uvuga ati ndagura inyama, ndagura ibiki, ndagura amawine, ndagura ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo bushobozi niba ntabwo ufite, sibyo? You don't have to impress them. Ibyo bintu rero ni ubihoramo, tuvuge bagusuye ku cyumweru, hari abandi bazaza ikindi gihe, ugasanga uhora muri ya myenda itari ngombwa. Icyo kintu rero tugomba kukireka. Niyo mpamvu icyo kintu tugomba kugira gute kukireka. Kandi ikindi nitwibagize ko iyo ufashe ideni, let's say ufashe ideni nko muri Mokash, hagiye kuba event runaka, wenda let's say Bruce Melody azaze Musanze, ticket n'ibihumbi 20 kujya muri stade, ntayo ufite and you want to go there, kandi warangiza ugahita uvuga ati okay, reka njye kuri Mokash mfate ibihumbi 20 ni nyine nzajya muri show ya Bruce Melody. Ukibagiza ko ibyo bihumbi 20 bifite interest rate. Ntabwo uzishyura 20 gusa, uzishyura nyine n'inyungu z'ayo mafaranga, kandi mu by'ukuri ni utajyayo, it's okay, ubuzima bwari gukomeza. Cyangwa ukumva nyine show uko yagenze, bari gustreaming live wenda kuri Radio Rwanda cyangwa n'ahandi. Si ngombwa ngo watending live mu gihe nta mafaranga ufite. It's okay kujyayo, ntacyo bitwaye, ariko in case udafite amafaranga, you don't have to go there, okay? Icyo ngicyo nizere ko tucyumvikanye. Kandi ikindi rero tugomba kumenya, fata agapapuro wandike ku ruhande. From part 1 nabwiye ko hari utuntu nyine kudu tips ugomba gusigana ku ruhande wanditse. Ahangaha tip ya mbere ugomba gutahana, ukuvuga ngo if you don't control debt will control you. Niba utabasha gukontorora imyenda, yo ubwayo izagira gute? Izagukontorora. Uzaho ubuzima bwawe bwose ari imyenda, nta munsi n'umwe wachivinze financial freedom. Yet it is our goal muri iyi parite ya Money Mindset, kugira ngo tubashe kugera kuri financial freedom. So dukomezana kandi n'indi point yacu cyangwa n'indi key point yacu muri Money Mindset yitwa multiple income mindset. So ikintu rero ugomba kumenya hangaha, nukuvuga ngo when you have one income equal to one risk. Let's say nta kazi kamwe nyine ufite, niba kwirukana biragenda gute? So niyo mpamvu rero you have to think of different streams of money. Hano ndashaka kubahereza urugero rwiza kandi rwabafasha, rwabubaka. Ariko mbere ko mbahereza urugero, kamanze mbasharing how multiple income mindset, something good you have to focus on. Ikindi cya kabiri, skills create income. Nukuvuga ngo niba ushaka kwinjiza amafaranga menshi cyangwa kugira different streams of income, nuko ugomba no kugira skills. Ese wowe uri gukora iki mu bumenyi? Skills ni nk'ubumenyi ngiro, like ya mirimo ukora ishobora kuba ari technical cyangwa ishobora kuba ari soft skills, like let's say communication. You are good at communication ku buryo ushobora kugenda ugasemura uzi Igifaransa, uzi Icyongereza, ukagenda ukaba interpreter babantu nyine binterpretinga. Abo bantu babona amafaranga, of course. Ushobora kugenda ALX Africa, itanga ubumenyi ku buntu, AI Career Essentials. You can go there, you take a course. There is virtual assistant, they pay bishyura $5 ku kwezi. It's not much money, and then you gain any skill that you want.
ubwo bumenyi rero wagaininze nibwo buzagufasha noneho kwinjiza andi mafaranga agiye atandukanye. Kuko ushobora no kujya kuri fiverr.com cyangwa upwork.com cyangwa kuri LinkedIn, ariko with skills nibwo nyine ushobora kujyayo ikaba nka part time job. Ariko se niba nta skills ufite urajyana yiki? Biragoye. Ikindi ni small side hustles matter. Ntimugasuzugura umuntu ngo yavuye ku ishuri yagiye gusavinga muri restaurant, he or she is working for money. Nta kazi na kamwe ugomba guca amazi uvuga ati ngiye murabizi sinshobora gukora kari akazi. Ibyo bintu, iyo mindset tugomba kuyihindura. Akazi kose ni akazi kuko kaguha amafaranga. So rero ikindi mbahereza ingero zigiye zitandukanye z'ubumenyi bwa skills ushobora kujya gushaka, ushobora kugenda gushaka digital skills, kujya kwiga film making, ukajya kwiga video editing. Ibyo byose ni akazi gatanga amafaranga kandi gahemba neza kandi gatunze abantu benshi. Urumva ushobora gutangira small business ukavuga ati okay, reka norore inkoko, reka nangire korora ingurube. Ibyo byose ni side hustles zitandukanye na ka kazi kari main ujyaho buri munsi. Ikindi ni investing knowledge. I always tell you kugira ngo mujye kwiga, first of all learn knowledge. Shaka ubumenyi bugufasha gukora ikintu runaka. So muri iyi minsi hari trending each and everywhere as investing knowledge. So ugomba rero kumenya nihe nakwinvestinga kuko twamaze kumenya muri parite ya mbere ko amafaranga arakura. So ikindi rero cyanyuma mu kiganiro cy'uyu munsi ngiye kubagezaho ni avoid financial traps. My dear, avoid financial traps. When we talk about, or when we are talking about financial traps, it's when you get into rich schemes. Bya bintu biza turetse nko mu Rwanda byagiye babaho inshuro nyinshi, ugasanga haje let's say nka supermarketing. Ibyo ni ibintu byagiye biza bigashuka abantu benshi, amafaranga bamaze iminsi ukorera ukayajyanamo ejo akabarahiye. Mu minsi ishize hari SST and TAT. Izo zose ni za financial cyangwa ni za rich quick schemes. Bino bintu biza bidushuka ngo bigiye kutugira abakire vuba, noneho bikagutera pressure ukumva ko nutagendamo ari wowe uri bubisigaye. Nyamara ukirengagiza ko ibyo bintu ugiye kujyamo bishobora noneho kukubuza cyangwa gutuma uburana twatundi wari warakoreye kubera ko nta bumenyi ubifiteho. That's why mu gihe cyari cyo cyose ugiye gushora hana amafaranga yawe ugomba kuba wize umushinga ukamenya ngo amafaranga yanjye nyajyanye muri ibi ngibi, inyungu izabyara ni ngiyi, nibyanga plan B ni yingiye. Aho kugira ngo umuntu aze akubwira ngo hano hari amafaranga ubwo wowe icara kore research yawe umenye ngo amafaranga yanjye ngomba kuyinvestinga hehe. So ikindi kintu dukunda guhura nacyo muri financial trap ni peer pressure spending. My dear, abana benshi cyangwa urubyiruko rwinshi muri rusange twisanga twaguye muri uwo mutego. Urumva kubera peer pressure kavuga inshuti zawe zikakubwira ati urabizi n'ibindi, next weekend cyangwa weekend itaha turajya Gisenyi, are you ready? Kavuga ati okay, kubera ko ngendera muri iriya crew ninsigara abandi nyine bazambona ukundi kuntu. Ukisanga nawe uragiye mu by'ukuri ntabwo bya biri muri plan yawe. Ugiye gufata ya mafaranga wari warashyize muri saving cyangwa yandi wari warashyize muri emergency fund uhise uyajyana ku Gisenyi just for leisure, kandi ntabwo ari ibintu wateguye. Sinshatse kuvuga ngo kujya like spending money it's not good. It's good mu gihe byateguwe kandi byateganyijwe kandi mu gihe runaka. Ibyo bintu tugomba kugira gute kubimenya tukirinda ibintu bya peer pressure spending. Ikindi ni living to impress others. Aka kantu ko karaturangije ugasanga let's say wahembwaga 100,000 baragupromotinze baguhembye 500 kavuga ati murabizi n'ibindi, ngomba guhita mpindura inzu, ngomba guhita mpindura ikoresho, ibintu byose ku kanya ugashaka kubihindura. Wariragaha oya hano sinaharira, ngomba kurira hariya, kandi mu by'ukuri ubuzima rubayeho muri bya 100,000 it's fine, nta kintu bwari bugutwaye, nta kintu warubaye, ariko ukavuga ati okay ngombe mbemeze mbereke nyine ko ubuzima bwahindutse. So ibyo bintu tugomba kubyikuramo, iyo mindset tugomba kuyihindura. Ubundi abahanga mu bijyanye n'amafaranga bavuga ko iyo uhinduriwe cyangwa uzamuriwe umushahara cyangwa position cyangwa nyine amafaranga yiyongere mu buryo mwe cyangwa ubundi, ugomba at least kumara imyaka 3 nta kintu urahindura ku buzima rubayeho. Icyo gihe noneho nujya guhindura ubuzima warubayeho ukajya muri
hahandi nyine wumva inzozi zawe wumva ushaka kuba, niyo hazi ikindi kintu kikaba ntabwo cyagukanga, niyo wahita ubura ka kazi cyangwa ya position igahinduka, ushobora kubaho nk'undi mwaka still uba muri bwa buzima uri no gushaka n'akandi kazi kugira ngo nyine ubuzima bukomeze kubaho uko bisanzwe. Ariko se niba waguhaye 500 ugahita uhindura ibintu byose, hanyuma ako kazi kagahita gahagarara, biragenda bite ko amafaranga yose nyine wayajyanye hari uri gushaka nyine guhindura ubuzima bwawe? So niyo mpamvu rero ibintu tugomba kwicara tukajya tubitekerezaho mbere yuko tugira ikindi kintu dukoresha amafaranga yacu. So ikindi kintu gihari ni social media fake lifestyle. Umuntu naza kuri social media ngo yambaye gutya cyangwa wabayeho gutyo, ibyo bintu ntabwo bigomba guhita biguhindura muri mind uvuga ati okay nanjye ngomba kubaho nkuriye. Wenda iyo myenda yanayikodesheje ariko wowe uragenda uyigure uvuga ati kanaka kuba kafite iriya mwenda nanjye ngomba kugira nyine kuyambara. Ibyo bintu tugomba kugira nyine kubireka burundu tukabaho ubuzima mbese muri make tukaba twebwe batwebwe. Kubera ko ngiye kukubwira kandi kantu yandika ku ruhande kuri ka gapapuro tugenda twandikaho ku buryo tuzasoza iyi money mindset part nyine ufite tips nyinshi zigufasha kubaka ya financial freedom. Ikintu cya mbere hano rero ugiye kwandika ni most people are broke trying to look rich. Can you imagine? Abantu benshi barakenye kubera ko nyine bari gushaka kugaragara nk'abakire kandi mu by'ukuri they are not. Ntabwo bafite amafaranga abinjiza muri bwa buzima bw'abakire nyine babandi tuvuga ko ari abakire, ariko ugasanga ahubwo aho kugira ngo abe wa mukire yifuza kuba na twatundi yari afite aratubuza. None se let's say ufite imodoka ufite marike runaka, it's fine nta kigutwaye, ariko kubera ko kanaka yaguze iyi brand y'iyi modoka ituvuga ati okay barakubeshye ndagura iriya brand kugira ngo nyine ngiye kuri iyo standard, ugasanga mu by'ukuri iyo modoka yes wayiguze ariko mu bundi buzima busanzwe uraciritse n'uwakaka n'igihumbi ntacyo wabona kuko you are broke trying to look rich. So ibyo bintu rero tugomba kugira gute kubyirinda, amafaranga tukajya tuyakoresha twateganyije ibyo tugomba kuyakoresha. So ikintu rero nababwira cyangwa nabafasha nk'urubyiruko nuko tugomba kwihuza tugashyira imbaraga zacu hamwe, ibintu tukabyumva, ibintu tukabishyira mu ngiro, apana kubyumva ngo tubisige ku mpapuro aho twabyanditse, ahubwo bikaba ari ibintu exercise ibintu dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi. So ikintu rero nababwira nsoza iyi video y'uyu munsi, nanabashimira cyane ko twabanye kuva video itangiye kugeza irangiye, nuko financial freedom starts with mindset, discipline and patience. Ntabwo ari amahirwe, not luck. Bishatse kuvuga ngo kugera kuri bwa butunzi cyangwa kwa kwishira tukizana mu bijyanye n'amafaranga cyangwa n'ubutunzi cyangwa n'ubukire bitangira no guhindura imyumvire. Ubundi ibintu byose bipfira mu myumvire. Iyo utarahindura imyumvire nta kintu na kimwe gishobora gukunda. Ikindi cya kabiri ni discipline. Ugomba kugira discipline. Discipline ni uguhozaho. Discipline iragoye ariko nyine tugomba kwiga kugira discipline. Ni uguhozaho kandi ikindi tukagira kwihangana. Nyine ni ukwigomwa. Ntabwo wagera ku kintu runaka. There are always a sacrifice kugira ngo uve kugira ikintu runaka nuko hari igitambo nyine, sibyo? Ntabwo bizicara ngo byikore, hari ibyo uzigomwa. Bagenzi bawe nyine bazajya ku Gisenyi bajye kurya ubuzima, usigara uryamye mu buriri kuko hari icyo ushaka kugira gute kugeraho. Bino bintu ntabwo ari amahirwe. Ntuzabona umukire hariya ufite ibintu bimwe cyangwa n'ibindi ugire ngo byaramugwiriye yarabikoreye, sibyo? Rero niyo mpamvu nanjye ndi hano kugira ngo dufashanye guhindura mindset, dufashanye kugira ngo tubashe kugira ku byo tugera mu buzima bwacu bwa buri munsi bijyanye na finance. So ndabashimiye rero kuba mwabanye nanjye muri iki kiganiro, mbabwira ko ari byiza kwiteganyiriza nk'urubyiruko kandi tugomba gutangira tukiri bato. Ntabwo uzatangira ufite imyaka 50 my dear, no, tugomba gutangira tukiri bato. So thank you so much for giving me your time mukanyumva. Rero mbabwira nyine mukore subscribe, mukore share, mukore comment, munambwira uko mubyumva, icyo twahindura, icyo twakora twese hamwe kugira ngo tubashe kuzamurana maze twiyubakire financial freedom. Murakoze cyane. Ciao ciao.